yakano kitoyembera trambe tokumisaye haleluya ndavuga inkoni we muretse mvuga inkoni ndavuga inkoni irindi ijambo Imana yavuze ku muntu mureke mvuga inkoni ndavuga inkoni Imana izingirishije ndavuga inkoni irindi ijambo Imana yavuze byongeyo mureke mvuga inkoni yakubise Farawo turi mu Egiputa ikadukura mu buretwa twari tubabaye Mana iyo ni inkoni irindi jambo ibikubuza gusenga Imana ibikubite ibirwanya ubugingo Imana ibikubite ibikubuza amahwemo Imana ibikubite ayiwe nkubitira igini Imana ibirwanya Imana Imana ishimwe kandi habwe icyubahiro dushimye Imana iduhaye umwanya mu izina rya Yesu Kristo haleluya amen. Dusomeje amajwi y'Imana mu gitabo cy'umuhanuzi Daniel igice cya 6 umurongo wa 20 Daniel igice cya 6 umurongo 20 reka dusome ijambo riravuze ngo bukeye umwami yibambura kare mu museso agenda yihuta ajya kuri rwa rwobo rw'intare bukeye umwami yibambura kare mu museso agenda yihuta ajya kuri rwa rwobo rw'intare ageze hafi y'urwobo Daniel yararimo atera hejuru n'ijwi ry'umubabaro abaza Daniel ati yewe Daniel mugaragu w'Imana ihoraho mbese Imana yawe ukorera iteka yabashije kugukiza intare Daniel asubiza umwami ati nyagasani uhoraho Imana yanjye yohereje umumarayika wayo abumba iminwa y'intare ntacyo zantwaye kuko nabonetse imbere yayo ntafite icyaha kandi nyagasani ntacyo nagucumuyeho Imana itugire neza cyane haleluya amen. Imana ishimwe kandi habwe icyubahiro ndacyari kuri rya jambo n'ubundi ni igice cya kabiri igice cya mbere twavuze neza tuvuga uburyo Imana ihisha Imana ishimwe tuvugamo ijambo rivuga ngo va mu kato yego va mu kato washyizwemo kuva mu kato ukinjira mu mugambi w'Imana ukarindwa n'Imana kuko ijambo ry'Imana rigaragaza neza ko Imana ariyo izi kurinda Imana niyihisha Imana ishimwe akato washyizwemo yego va muri ako kato Imana ishimwe tuvuga akato tugasobanuraho tukavugaho byinshi akato yego mu kato tuvuga amateka n'amakuru cyane ku byerekeranye uburyo bafashe Mose nyina amushyira mu kato ntiyamushyiriramo amata amushyira mu kato ntiyamushyiramo ibiryo amushyira mu kato nta kindi kintu kirimo ndavuga mu kato ahantu ushobora kuvuga ntihagire umuntu kumva nsobanura akato nkavugaho byinshi akato ahantu uri wenyine ntawe utabaza nta n'uwakurengera aho muri ako kato tuvuga neza uburyo akato umuntu akabamo tuvuga uburyo Mose yabaye muri ako kato agashyirwamo ndetse ngo bagiye kumuhisha bamushyira mu kato ngo baramuhisha ariko kuko Imana idahisha nk'abantu Imana ishimwe Imana ubwayo igiye kumuhisha tuvuga uburyo Imana igiye guhisha umuntu akaga ntabwo Imana imushyira kure y'akaga ahubwo Imana ifata wa muntu ikamushyira hafi y'akaga ikamushyira hafi y'ibimurwanya ikamushyira hafi y'imuhiga ikamushyira hafi y'abarozi ntabwo Imana ihunze umuntu abarozi ahubwo Imana imushyira hafi yabo hanyuma bakaroga Imana igatesha agaciro uburozi ntagire icyo bumutwara niyo mpamvu ibiryana dusoma ijambo ry'Imana ngo Daniel ashyirwa mu rwobo rw'intare ashyizwe muri urwo rwobo Imana ibana naye mu rwobo rw'intare Imana ibumba iminwa y'intare aho niho navuze mbabwira ngo ibimeze nk'intare ibintu bifite amenyo Imana ibikura amenyo ndavuga ngo hari ibintu biguhagurukiye Imana yakura amenyo hari ibintu Imana igikura amenyo kugira ngo yerekane ko igirinda umuntu wayo Imana ishimwe umwami ibwami haboneka amakuru ibwami baza gusura Mose aho yari ari bamurera yajyaga aza gusurwa n'ibwami uwo mwana akajya asurwa n'ibwami twavuze amagambo avuga ngo umwana arakura Imana ishimwe nyina aramugarura ariko mbere yuko uyu mwana akura ibwami bajyaga baza kumusura ndagira ngo unyumve ahantu herereye wumve ikintu Imana ivuganye nawe none ahangaha nari mvuze ngo
dufite iwacu ni ibwami. Imana ishimwe. Iwacu ni ibwami. Ijambo ryaravuze ngo ariko twebweho, Abafilipi 3:20, ariko twebweho iwacu ni mu ijuru, niho dutegereje umukiza wacu kwazava. Imana ishimwe. Bivuga ngo twebwe iwacu ni mu ijuru, umukiza wacu ari mu ijuru, ibyacu byose bipangirwa mu ijuru, gahunda zose ni mu ijuru, udukurikirana ari mu ijuru, uwita ku byacu ari mu ijuru, ubuzima bwacu bupangirwa mu ijuru, ubutabazi bwacu buri mu ijuru, uturengera ari mu ijuru. Imana ishimwe. Ukurikirana imibereho yacu ari mu ijuru, gikurikirana wacu ari mu ijuru, uturengera ari mu ijuru, Imana iturebera iri mu ijuru. Imana ishimwe. Akato yararimo, ndavuga Mose, akato yararimo bamuhisha aho ngaho, ariyo kuko ibyacu bikurikiranwa n'ijuru, ijuru ritegura uburyo Mose atabarwa. Imana ishimwe. Abantu umurera aramurera, ariko nagira ngo ahakanya unyumve neza, ndavuga ku mwana. Imana ishimwe. Kuko ibyacu ari mu ijuru, byose ari mu ijuru, udutabara ari mu ijuru, uturengera ari mu ijuru. Birashoboka ko hari inama nyinshi zapangwa zigira ngo ziturwanye, ariko umutabazi wacu ari mu ijuru. Imana ishimwe. Birangira ngo ibwami, ndagira ngo munyumve kuko ibyacu byose bipangirwa mu ijuru, uturengera ari mu ijuru. Ndagira ngo wumve amakuru. Yego, njyewe mu muryango mvukamo, uyu mwana ntabwo twari kumwemera, uyu mwana ntitwamukundaga, uyu mwana ntitwari tumuzi, uyu mwana mu muryango wacu byari ibinyuguri, byari uguterekera, byari ukuraguza, byari ukubandwa, ariko sinzi ukuntu iyo ngiyo ijuru ryapanze ritegura umugambi wo kwinjiza umwana wacu. Uwo mwana baramuzana, umwana baramucomeka, bamuzanye nuko ndamwakira, umwana agera muri njyewe, naho abantu batansura, naho abandi bantu batansura, iyo ngiyo ibwami baze basura umwana wabo. Ndavuga ahantu umwana ari, ibwami baze gusura umwana wabo, ibwami baze kureba umwana wabo. Hari umwana wabo twakiriye, hari umwana wabo waje iwacu, hari umwana wabo wageze iwacu. Imana ishimwe. Hari umwana wabo wageze iwacu, baze kureba rero umwana wabo. Imana ishimwe. Baze kureba umwana wabo. Wenda wowe bakwihorera, ariko uwo mwana uri muri wowe, baze kumureba, basura uwo mwana uri muri wowe, uwo mwana wakiriye iwanyu ntabwo yakwiye kuhaza, ariko ijuru ripanga yuko uwo mwana aza, none ubana n'uwo mwana. Ijuru rero rize gusura umwana wabo. Haleluya. Ijuru rimanuke risura umwana wabo. Wenda wowe bakwihorere, ariko kubera umwana wabo ufite, kubera umwana wabo mubana, kubera uwo mwana wabo. Imana ishimwe. Iyo ngeze ahangaha numufashijwe cyane. Imana ishimwe. Uyu mwana ufite, uyu mwana Yesu wakiriye, akagakiza kari muri wowe, uyu mwana ari wa Kristo, uwo Yesu uri muri wowe, ijuru risura umwana wabo. Imana ishimwe. Baje gusura wabo, baze kumugenderera. Navuga kuvuga ngo ibwami bagusura, ibwami bakugenderera, ibwami bagera iwawe, ibwami bakuze. Imana ishimwe. Ndafashije. Nigeze ndirimba ndavuga ngo dukurikije zakarande na zakavukire zacu, nta burengezi n'ubutabazi twari dufite, uretse ko Yesu wacu yahagobotse, abarabo gupfa muri we aduha ubuzima. Ibyo nishimwe rimbuza kwiyumanganya, shimye Yesu waje iwacu. Aho ngaho shimye Yesu waje iwacu. Noneho ndonye ndaririmo ngo nshimye Yesu wishe umwaku. Imana ishimwe. Ndagira ngo unyumve none ahangaha wumve ikintu Imana irimo ivuga. Ibwami bakugenderere, baze gusura umwana wabo. Yego, ibwami baze kubera umwana wabo. Uwo mwana wabo wakiriye, uwo mwana wabo ucumbikiye, uwo mwana wabo uri muri wowe, ubuzima ufite no kubera uwo mwana, uzarya kubera uwo mwana, uzambara kubera uwo mwana, uzagira ubuzima kubera uwo mwana, ndetse n'urupfu rwa kabiri kubera uwo mwana ntacyo uzagutwara. Barishimwe. Kubera uwo mwana. Uyu mwana ni utanga ubugingo, uyu mwana ni utanga amahoro. Uyu nguyu ndavuga Yesu. Uwo mwana, kubera umwana w'ibwami ufite, kubera umwana w'ibwami bwo mu ijuru ufite, uwo mwana wakiriye, uwo mwana wacumbikiye, uwo mwana uri muri wowe, ibwami rero baje gusura umwana wabo. Bazanwe no kureba umwana wabo, baje kureba umwana wabo. Ufite ibyifuzo byinshi, ariko tekereza ibwami baje.
tekereza ibwami bageze iwawe. Imana ishimwe, tekereza ibwami bageze iwawe, tekereza baje uko baza ibwami. Rero amakuru ahari nuko ibwami bazamwe no kureba umwana wabo. Hari amakuru, yego hari amakuru amanutse, ibwami baje kureba umwana wabo. Uwo mwana wabo baje kureba uko ameze, baje kureba uko ameze muri wowe, baje kureba uko ameze. Hari amakuru yabagezeho. Hahirwa umuntu ufite umwana muzima. Umuririmbyi araririmba ngo itegereze neza uburyo utwaye agakiza, utabuhetse ingobyi umwana yaraheze kera. Bishatse kuvuga yuko uyu mwana nasonye ijambo numva rirantunguye, aho abantu ngo bariye abana babo, bamaze kurya abana babo, none bari gushaka n'uwowe ngo bamurye. Narivuze ngo hisha umwana wawe kure, kuko hano hanze Herode ameze nabi. Hisha umwana wawe kure, kuko hano hanze ntihoroshye. Abantu benshi abana babo barabariye. Reka mbivuge, abantu benshi batakaje agakiza, abantu benshi batakaje gukizwa, abantu benshi batakaza ibyiringiro. Ariko muri iyi minsi ni byiza ko wongera kwiyubuka, ukongera ugahembuka, ubuzima bukagaruka. Tekereza ko Imana itakuretse, tekereza ko Imana itagutaye. Wenda abantu barakuretse nkuko Mose byari byaragenze, ngo bamurambiye mujyana mu rufunzo, ari bamuhishamo. Ariko Imana yo mwijuru yanga ko Mose aheriyo, Imana imukurayo. Imana ishimwe, Imana igukura ahantu washyizwe n'abantu, Imana igukura ahantu watawe, Imana ihagukura, Imana igukura ahantu washyizwe n'abantu. Imana ishimwe. Birangira ngo Danieli, ijambo twasomye, Danieli baramugambanira, baramutega imitego, bashakira ku byaha, baravuga bati ka turebe ko twamutega yibye. Basanga Danieli atari umujura. Umva ijambo ry'Imana. Baravuga bati ka tumucungire ku buraya. Basanga Danieli atari indaya. Bashakisha mu byaha byose barega, bati ka turebe mu batubuzi n'abatekamutwe. Basanga Danieli atafatwa. Bagira inama barabangoreka tumutegere ku mategeko y'Imana ye. Bamutegera ku gusenga, Danieli baramufata. Bari baravuze ko umuntu wese uzafatwa yasenze indi mana, yasenze atasenze umwami, yasenze indi mana, ko bazamuta mu rwobo rw'intare. Ndagira ngo wumve uburyo Imana ihisha. Wena nsoreza aho ngaho. Danieli amakuru arayamenya ko bamutegeye kugusenga. Arabanga ubwo ari ugusenga atari ikindi. Nzasenga naho napfa ariko nzapfa nsenga. Hanyuma gusenga ntiyabireka. Danieli arasenga, akingura amadirishya, nuko atangira guhamagara Imana. Akomeza gusenga Imana, birangira ngo bategura urwobo rw'intare. Danieli bamujyana mu rwobo rw'intare. Ariko kuko Imana ubwayo itamuretse, aho mu rwobo rw'intare Danieli ajyanamo n'Imana. Imana ishimwe, ajya mu rwobo rw'intare, uburinzi bw'Imana, Imana imuhisha intare. Ntabwo munyumvise? Imana imuhisha intare. Ibaza umuntu ageze mu rwobo rw'intare ariko Imana imuhishamo. Bivuga ngo ibiryana Imana izaguhishamo. Ntabwo izi ntare ni imbyanyama, ziraryana. Ariko kubw'Imana ashaka kuri Danieli ajyamo. Hanyuma nyumva neza, intare ziraryana, zirya abantu, zirya inyama, zirya izindi nyamaswa. Ariko kuko Imana yashatse kumuhisha, imuhisha mu rwobo rw'intare, abamo intare ntizamubona kandi ari kumwe nazo. Araramo ari kumwe n'intare. Narinjye kuvuga ngo aho abantu babona nta buzima, Imana yahaguhera ubuzima. Aho abantu babona nta mibereho, Imana yahagutungira. Uko niko Mose yize duruwa, ubutegetsi n'amategeko, abyigira kwa Farawo, kandi Farawo yarisha abandi bana. Bivuga ngo aho abantu bapfira, Imana yahagukiriza. Aho abantu badafite ubuzima, Imana yaguhera ubuzima. Imana ishimwe. Mose abaho ngaho kandi arahabagira ubuzima. Danieli nawe mu rwobo rw'intare, intare azibamo, hanyuma abeshwaho n'Imana. Nyumva neza, bukeye mu gitondo ngo umwami azinduka mu gitondo kare kare, araza ngo arahamagara ngo mbese ngo yewe Danieli mugaragu ukundwa, yewe Danieli mugaragu ukundwa, mbese uracyariho? Danieli asubiza umwami, aramubwira ngo mwami, Imana yanjye yohereje umumarayika wayo, abumba iminwa y'intare. Danieli yari afite iyerekwa, yari n'umuhanuzi. Danieli mu bahanuzi bakuru Danieli arimo. Danieli
aravuga ngo ntabwo ari izindi mbaraga zagaragaye, ahubwo Imana yabumbye iminwa y'intare, hanyuma ndacyari muzima ntacyo nabaye kuko nagaragaye imbere y'Imana nkiranuka. Bivuga ngo kugira ngo Imana igire ibintu igukingira, kugira ngo Imana igire ubwiguhisha, kugira ngo Imana iguhishe muri iyi minsi uhishwe n'Imana. Hari abantu benshi, reka mbabwire, abapasiteri baratashe, abavuga butumwa benshi barataha, abantu barimo barataha rwose pe, abarimo barataha. N'uyu munsi wenda hari abandi batashe, n'ejo hazataha abandi, n'ejo bundi natwe dushobora kuzataha, kuko bigaragara neza yuko twebwe turi mu isi turi abashyitsi. Ariko ndagira ngo nyumve neza, ubu ngubu uwagarura abantu, bamwe mu bantu batashye, akabagarura uyu munsi akababwira ngo nimuvuge icyifuzo cyanyu, bakabona ibihe turimo, bahita batubwira bati nimusigarane ibyanyu, aho twari turi niho heza. Bisaba kuvuga ngo iki gihe turimo abatashye twabita abanyamahirwe. Natwe uyu munsi birashoboka ko hari, dukurikije uko ibintu biri kugenda bihinduka, ubanza batakwemera kuba muri iyi si turimo, kuko bigaragara ko iyi si iyo ugiye mu nzira usanga neza ugera ku bantu bambaye ubusa. Kuvuga uti iyi ni Sodomo ni Gomora, habaye iki? Ukagera ku bandi noneho ni ishyano birakomeye cyane, aho ujya kubona ukabona umuntu neza aravuze ati ngewe uyu nguyu ntago tuberanye, bikarangira bakajya kurusha leta ngo bashaka amadivorce, hanyuma ibibazo bikavuka. Ariko nari mvuze ngo Imana igira ingo ihisha, Imana ihisha urugo rwawe, Imana ihisha abana bawe, Imana iguhishe ibyo ngibyo ntibikugereho, Imana iguhishe muri ayo makuba, Imana iguhishe kugirire neza. Reka ngane ku musozo, Imana iguhishe. Hari abantu bafite ibyifuzo benshi avuga ati Imana duhishe. Ahari bariya batashye benshi bagiye bataha, nukuri mvuze ngo Imana yarabahishe nabo, ntabwo naba nkoze ikosa. Nukuri abatashye Imana yarabahishe, kuko iyo urebye uyu munsi aho ibintu bigeze neza umuntu aravuga ngo mbese, ijambo ryo rivuga ngo mbese umwana w'umuntu nagaruka, mbese naza azasanga kwizera kukiri mu isi, mbese nagaruka azasanga kwizera koko kukiri mu isi. Ukurikije ibyo ugenda ubona, mbese ubagarutse iwawe nona impanda igahita ivuga, yasanga ugihagaze mu byizerwa. Iyo ngeze ahangaha bintera agahinda, ariko nkahagara kuri rya jambo umwami Imana avuga, rivuga ngo haracyari 7,000 bitarapfukamira Bayali. Nubwo hariho gusubira inyuma, ariko haracyari undi mubare, haracyari abandi bizerwa, hari ubundi bwoko bwera, hari abantu bagikiranuka. Wowe ukiranuka komeza ukiranuke, wowe ugikizwa komeza ukizwe, kuko Daniel yabwiye umwami ngo Imana yanjye yohereje umumarayika abumba iminwa y'intare. Ntabwo nzi intare zikugose, ntabwo nzi bikugose, ntabwo nzi bikubuza kugenda, ntabwo nzi bikubangamiye, ariko umwami Imana ibyo bikubashe, Imana ibumba iminwa, Imana iguhishe. Yego, Imana iguhishe mu gihe nk'iki ngiki. Imana ishimwe, kuko nagira ngo uyu munsi tuvuye kuri jambo rivuga ngo ibwami bakugendere, ibwami bagusure, ibwami baze basura umwana wabo ufite. Hari umwana w'ibwami utunze, hari umwana w'ibwami wakiriye. Ibwami nari mvuze ngo mu ijuru baze kugusura kubera Yesu wakiriye, bageri iwawe kubera Yesu, ugira amahoro kubera agakiza, ugira ubuzima kubera agakiza, utsinde abadayimoni kubera agakiza, uneshe ibyaha kubera agakiza. Imana ishimwe. Daniel avuga nagaragaye imbere y'Imana nta cyaha mfite, kuko Daniel yabaye umukiranutsi. Bamutegeye kubujura ntibamufata, bamutegera ku busambanyi ntibamufata, bamutegera ku bwibone ntibamufata, bamutegera ku byaha byose ntibamufata. Ariko uyu munsi wowe baramutse bakugenzuye, bakaza kugenzura umuntu w'uyu munsi, bakaza kugenzura wowe uyu munsi, bakaza kugenzura ngo barebe, hari byinshi byagufata, basanga hari byagufata. Ariko Daniel we uhereye mu itangira rya Daniel na bagenzi be ngo bari baragambiriye ibyiza, bagambirira kutiyanduza, birangira iherezo ryabo. Hari abavuye mu muriro bagenzi Sadraka, Meshaki na Abedenego, Imana bakuye mu itanura ry'umuriro. Daniel nawe Imana imurinda mu rugobo rw'intare. Hari abantu n'ubundi Imana yarinze, nawe hari ibintu Imana hari itanura Imana yagukuyemo. Birashoboka wenda kuba uyu munsi hari umuntu uri mu itanura, ariko Imana ikugenderere, Imana igere ku buzima bwawe, Imana iguhishe. Abari bategereje gukorwa n'isoni kwawe bamware,
imana igira abantu imwaza. Daniyeli ari mu rwobo rw'intare, umwami ahamagaye ngo mugare gukundwa asohoka. Daniyeli ngo asohotse, abantu baratangira baravuga ngo ziriya ntare ntabwo zikiryana. Abamugambaniye baravuga ngo intare zishobora kuba zitakiryana, ubanza zitakiryana. Umwami ati yego, ubwo muvuze ko intare zitaryana, nibabafate mwebwe mwari mwamugambaniye, nibafate mwebwe mwari mwamugambaniye, bababohe babajyane mu rwobo rw'intare. Ubwo zitaryana ntacyo muri bube. Bibiliya yerekana ko babanaze mu rwobo rw'intare, ngo muri bo ntabwo higeze na rimwe uko byagenze, nta gufa ryageze hasi, ngo intare zabasamiye hejuru. Umenye ko neza neza urwo bucukuru ushobora kuzarugwamo, urwo ucukurira abandi ushobora kuzarugwamo, umutego utega abandi ushobora kuzagufata. Bishatse kuvuga yuko Imana igendereye muri ubu butumwa, ikigendere muri ubu butumwa, nuko umenya neza ko wirinda icyaha n'igisa nacyo, kugira ngo ineza niza uzajya umenya ko bitaje kubera ko wakoze cyane, wabaye umutunzi, wabaye umunyabushobozi, wabaye undi muntu wundi. Umenye ko byose tubeshejweho n'Imana. Abantu bose umwami abonye icyo Imana ikoze, aravuga ati Imana irinda umuntu mu rwobo rw'intare, intare ntizimurye. Ahita avuga ngo uhereye uyu munsi mujye musenga Imana ya Daniyeli. Ubu si uyu munsi abantu ntibakwiye ko Imana ikora igitangaza, abantu bagasenga Imana yawe? Imana ishimwe, kubaho Imana yawe. Imana yawe ikwiye guhabwa icyubahiro aho utuye. Imana yawe ikwiye gukuzwa aho ugenda. Mu mikore aho ukorera, Imana yawe ihabwa icyubahiro. Aho ugenda Imana ihabwa icyubahiro. Narivuze ngo Imana iguha imbaraga zihesha icyubahiro. Dukwiye guhesha Imana icyubahiro aho dutuye, tugahesha Imana icyubahiro aho dusengera, tugahesha Imana icyubahiro mu miryango. Imana ihabwa icyubahiro no mu rugo iwawe, Imana ihabwa icyubahiro mu muryango mutuyemo. Imana ibagire neza mu izina rya Yesu Kristo. Ibwami bagusure, ibwami bakugendere. Reka mvuge kano kantu. Mu bihugu biyoborwa na Repubulika, iyo bavuze ibwami baba bavuze muri perezidansi. Fotora ifoto nk'ubu muri perezidansi bagusuye, bakaza kugusura kubera umwana wabo. Wenda uramutse ufite nk'umwana wa perezida, yaramuguhaye ati ngaho uyu mwana naba ari iwawe, noneho bakaza kugusura. Fotora iyo foto ibwami bagusuye, fotora ifoto muri perezidansi baje iwawe, uko byaba bimeze. Urumva bagusuye bagatangaza ko baje iwawe, byaba bimeze biti? Noneho rero reba, iyo ni perezidansi yo mu isi. Noneho reba mu ijuru bagusuye. Nari mvuze ngo mu ijuru bagusure. Mu ijuru bagusuye uri mu bitaro, uri muri koma, bakagusura ntabwo bagusiga uri muri koma. Mu ijuru bagusuye bagasanga ibyawe bigiye gutezwa cyamunara. Mu ijuru bagusuye bahava babikemuye. Urumva mu ijuru bagusuye bagasanga hari ibitero by'abadayimoni bigutera. Ijuru ryagusuye indwara zirakira. Ijuru ryagusuye abadayimoni barahunga. Ijuru ryagusuye miza nibuka gusurwa n'ijuru. Ibwami bagusuye, Lazaro ari mu gituro. Mana ishimwe, Lazaro ari mu gituro, ibwami baramusuye. Bahageze bashikiye bari kurira, abantu bose bari mu kiriyo, induru yavuze. Ariko ibwami bahageze, Yesu aratangaza, arahamagara ngo Lazaro we! Lazaro aho yarari ibwami. Mu ijuru iyo basuye umuntu n'utumva arumva, haboneka kuzuka. Ijuru bageze kwa Yayiro, ijuru risuye kwa Yayiro. Mana ishimwe, uwari upfuye yarazutse. Ijuru rigusura rihembura ibyawe, ijuru rigusura rihindura ubuzima bwawe, ijuru rigusura rihindura amateka yawe. Mu ijuru bagusure ibyawe bihinduke, mu ijuru bagusure bakubohore, mu ijuru bagusure basure urugo rwawe, mu ijuru bagusure basure ubuzima bwawe, mu ijuru bagusure ubohoke, mu ijuru bagusure urubyaro rwawe rurerwa n'ijuru, mu ijuru bagusure amahoro aboneke, mu ijuru bagusure amakimbirane arangire, mu ijuru bagusure ubuzima bwawe buhinduke. Surwa n'ijuru mu izina rya Yesu Kristo. Ijuru rigusure rikugendere, ugendererwe n'ijuru. Ubwami bw'Imana nibugere iwawe, ubwami bw'Imana nibugere ku buzima bwawe. Ijuru nirigusure, ijuru nirikugenderere. None aha ngaha ijuru nirimanuka iwawe, aho waba utuye hose nirihagere. Natunguwe n'Imana. Ijambo ry'Imana rigaragaza ko Imana nta hantu itagera.
ubwami bw'Imana, Imana nigera iwawe imanuke hose, aho ngaho, aho hose mu makaritsiye hose, aho hantu uri Imana